Nongeye kubasuhuza muri kumwe na Dr. Starike Muganga. Uyu munsi ngize amahirwe yo kubona imfashanyigisho yo kubafasha gusobanukirwa nyababyeyi, inkondo y'umura, umura. Hari abantu benshi bagiye bambaza ngo nyababyeyi ubundi ni iki, ese bakambwira ngo ese ngo inkondo y'umura ngo niyo mura. Hari abantu benshi usanga badasobanukiye gutandukanya inkondo y'umura, umura, nyababyeyi n'indi myanya myibarukiro y'umudamu. Rero ahangaha hari imfashanyigisho yoroshye cyane yo kugufasha gusobanukirwa ibyo bice uko biba bimeze mu nda y'umugore. Iyi dufite hano niyo nyababyeyi. Nyababyeyi ni kino gice cyo hagati, ni ukuvuga iterisi. Nyababyeyi niyo bita mu gifaransa iterisi cyangwa se uterus mu cyongereza, ariko noneho ikagira ibice. Uhereye hano hepfo ni nka hano, dufate ko hano hepfo ari mu gitsina cy'umugore. Donc igitsina kiri, umuryango w'igitsina, umwinjiro w'igitsina uri ahangaha. Buriya rero ukinjira mu gitsina, urugero dufate urugero nk'iyo umugabo ari gukora imibonano, igitsina cye kinjirira aha, sibyo? Imibonano ibera hano ni mu gitsina, noneho igitsina kikinjira gutya. Hano ni mu gitsina nyine, ari nacyo mu kinyarwanda bita inda ibyara. Ni ukuvuga ngo hari igitsina cyo hanze, umuryango w'igitsina, noneho mo imbere mu gitsina ariko utaragera muri nyababyeyi, aha niho bita inda ibyara cyangwa se vagina mu cyongereza cyangwa se vagin mu gifaransa. Noneho iyo urangije kwinjira mu gitsina ariko utarinjira muri nyababyeyi, kuko nyababyeyi ni hano, ari naho umwana akurira, ni hano hejuru. Mbere y'uko winjira muri nyababyeyi rero, hano hari icyo bita inkondo y'umura. Inkondo y'umura, winjije urutoki mu gitsina ugakomeza aho wabasha kugarukira, hari akanyama gasa n'agakomeye rwose, kaba kameze nka hano ku zuru. Aha niho bita ku nkondo y'umura. Inkondo y'umura rero ni wo muryango, ni nk'uko wavuga aho umura ufungiye, ni nk'umupfundikizo gutya. Mo hagati haba harimo akenge. Ako kenge niko kaka ngaka, iyo ukinjiyemo uhita ugera muri nyababyeyi imbere. So umwana rero aba ari ahangaha. Aha ni naho haturuka imihango, noneho imihango ya shedinga igasohokera hano, ikaza mu gitsina, igasohoka hanze. So iyi ni inkondo y'umura. Umura muri rusange, umura ni nawo bita nyababyeyi cyangwa se iterisi. Usibye ko nyababyeyi ni ijambo riri rusange risobanura bino byose bibumbiyemo, inkondo y'umura n'umura nyirizina byose bikoze nyababyeyi. Hanyuma noneho hakaza utwo bita utuduheha akangaka, two bita imiyoborantanga. Imiyoborantanga, noneho hakaza n'agasabo k'intanga. Ni ukuvuga ngo agasabo k'intanga haba hari kamwe k'ibumoso n'akandi k'iburyo. Aha niho intanga zituruka. Utu tuntu tw'umweru turimo hano ni intanga zamaze gukura, ariko hakaba harimo n'utundi dusabo tuba turimo intanga nyinshi cyane z'amagi zitarakura, hagenda hakura kamwe kamwe. Noneho iyakuze irasohoka ikagwamo hano, yarangiza igakora urugendo rwo kunyura hano mu muyoborantanga, kuzamanuka kugera hano muri nyababyeyi. Intangangabo iyo zigiye guhura n'intangangore ntabwo bihurira hano muri nyababyeyi cyangwa se mu muramo hagati. Intangangabo iyo uri gukora imibonano, wenda uzimena hano, zigahita zizamukamo hano muri nyababyeyi, zigakomeza zikajya gushakisha igi hakurya iyi ngiyi, kuko igi iyo risohotsemo hano rigwa hano. Ntabwo rero igi risohoka mu gasabo k'intanga ngo rihite rigwa muri nyababyeyi hagati, rigwa mu muyoborantanga. Noneho kuva hano igi riza rikazagera hano muri nyababyeyi, bishobora kuritwara ibyumweru bibiri. Ibyumweru bibiri guturuka hano kugera hano, rigenda gake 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 gake, kandi ibyo byumweru bibiri ntabwo bishira rikiri rizima. Ni ukuvuga ngo igi ry'umugore, intanga y'umugore iyo isohotse itangira kugenda igana hano, ariko imara iminsi nk'ibiri yonyine ikaba yamaze gupfa.
ikindi gice gisigaye cy'urugendo ikagikora itakiri nzima yapfuye, none ikazageramo hano ihita isohokana n'imihango. Rero iyo wakoze imibonano ituma isama, intanga zirazamuka zikirukanka zikayisanga ahangaha, zigasanga igi hano, zigahita bikora ibyo bita fecondation cyangwa se gusama biberamo hano. Noneho igi rikagenda buhoro buhoro rimanuka ibyumweru 2 cyangwa se wenda iminsi nk'icumi nibwo riba rimaze kugeramo hano, ari nabwo test itangira kuba positive, kuko test ntabwo ishobora kuba positive indi itaratangira gushinga imizimo hano hagati muri nyababyeyi. Niyo mpamvu mbere y'iminsi 10 udashobora gukora test wasamye ngo ubone positive, iba ari negative iyo ukimara gusama mu minsi ya mbere, kubera ko hari urugendo igi riba bagomba kubanza gukora kugira ngo rizageremo hagati muri nyababyeyi. Noneho ni nayo mpamvu hari igihe umuntu asamira inyuma y'umura. Gusamira inyuma y'umura cyangwa se gutwitira inyuma y'umura, ko n'ubundi umuntu gusama twabonye ko bibera hano, n'ubundi ni inyuma y'umura, ni hanze y'umura, kuko umura n'uyu nguyu. Noneho iyo usamye n'ubundi buri gihe bibera hano, ariko ryagi rikimuka rikakora runo rugendo rwo kuzaza rikagera. Hari igihe rero bitewe n'ukuntu umuyoborantanga wawe umeze, ni nk'agaheha kano, hari igihe gashobora kuba karimo ama infection, gashobora kuba karimo ubundi burwayi bwatumye utuntu tw'utwoya tugenda dusunika rinogi ngo rize tugira ikibazo. Iyo tuno twoya rero bita cilia twashaje cyangwa se tudakora neza, bituma kugenda kwa rinogi urugendo rwazo rushobora kutamera neza, noneho rigahagamamo hagati. Iyo rihagamyemo hano, wenda dufata urugero, igi ryamaze guhura n'intangangabo, ubwo byamaze kuba umwana, ariko araje agezemo hano hagati abura uko akomeza. Wenda se harimo amashyira yatewe n'ama infection, wenda se utwo dusiriya twarangiritse, noneho umwana agahita hagamamo hano agakurira muri kano gaheha. Urumva ni hatoya, ntabwo azabasha kuhakurira. Rero birangira akuze, yagera igihe kakifora bikazagera igihe kagashwanyuka. Ari nayo mpamvu bihita biba urgence bakakubaga, kandi akenshi iyo banakubaze iki gice bagikuraho nacyo bikarangira ugasigarana urundi ruhande rwonyine, kubera ko hano iyo hamaze kwangirika n'ubundi batahakuyeho, n'ubundi ntago akagaheha gatoya cyane bashobora kugasana ngo kongere kabe kazima, ahubwo byazatuma uhora utwitira inyuma y'umura buri gihe. Rero tubonye ko gusamira inyuma y'umura bigenda, ni intanga ngore ituruka hano igakora runo rugendo ikagera hano muri nyababyeyi. Iyo rero usamiye mwe imbere muri nyababyeyi, umwana akuriramo hano, noneho iyi nyababyeyi ikagenda yaguka uko umwana agenda akura. Hano rero niho muri nyababyeyi imbere, inkondo y'umura ikaba iyi ngiyi. Ni ukuvuga inkondo y'umura ni umuryango wa nyababyeyi, akaba ari n'akanyama umuntu agarukiraho iyo ari kwinjira. Hanyuma iyo turi gushyiramo agapira ko mu mura, ni ukuvuga ngo n'ubundi umuntu yinjira hano, bakakinjiza hano, kagahita karyamamo hano hagati, kakagumamo, kakazatuma umuntu adashobora gusama. Sinzi niba wenda hari ibindi bibazo ntasobanuye neza ku bijyanye n'inkondo y'umura hamwe n'umura na nyababyeyi, ariko niba wabashije kubisobanukirwa neza, umura ni kino gice cyo hagati cyakira umwana hamwe n'inkondo yawo. Inkondo yawo ni nk'umuryango wayo hano hepfo, hanyuma hakaba imiyoborantanga hamwe n'udusabo tw'intanga. Iyi niyo myanya myibarukiro y'umudamu. Urebeye inyuma ibimeze gutya, ni ukuvuga ngo ibi ngibi ndi kukwereka hano ni detaye, ni nk'uko wasaturamo kabiri kugira ngo tubashe kureba uko mo hagati haba hameze. Ariko iyo bari kubaga umudamu ntabwo babona ibi bice byose mberetse, ahubwo muganga iyo akinjira we abona hameze gutya, akavuga ati uyu ni umura. Uduheha tw'imiyoborantanga tuba turimo hano, akamenya ko agasabo k'intanga ari bukabonemo hano, wenda yeguye zino nyamaho gatoya.
cyangwa se ahangaha yeguye zino nyama ho gato, ariko iki gice cyo hagati nicyo gice cyitwa umura cyangwa se iterisi. Ni naho rero iyo umuntu atwite haguka hagakura kuzageza igihe cyo kubyara. Murakoze rero, nizera ko mbasobanuriye neza. Niba ufite ikibazo cyangwa se ikindi gitekerezo watwandikira hano muri comment, cyangwa se ukajya ku rubuga rwa wa3kwivuza.com ahanditse kuvugana na muganga. Ushobora kubaza ikibazo cyawe cyangwa se ukivuza niba hari ikibazo ufite gisaba kwandikira imiti. Hari amafaranga wishyura ya serivisi, hanyuma tukakwandikira imiti ukayigurira mu mafarumasi akwegereye, ariko ubanje kuvugana na muganga ukamubwira ikibazo cyawe. Niba rero hari ibindi bibazo nanone cyangwa se izindi nyunganizi, watwandikira hano muri comment. Murakoze. Yari Dr. Starke Muganga.